Kwirinda impumuro mbi mu bwambure. Bijya bibaho ko abari n'abategarugori bagira impumuro itari nziza ituruka mu bwambure, ku buryo uwo yegereye wese ahita yumva ko hari umwuka udasanzwe umuturukaho. Ikintu gitangaje ni uko ufite iki kibazo akenshi usanga atabyitaho cyangwa atanabyiyumvaho, akaba yabibwirwa n'abandi, ariko amahirwe ni uko hari uburyo byakwirindwa bigashira burundu. Ikintu cya mbere abari n'abategarugori bakora bakirinda impumuro mbi ituruka mu bwambure. Ugomba guhindura umwenda w'imbere inshuro nyinshi, ukirinda ko uwo wambaye wakwandura cyangwa ngo uzane iyo mpumuro itari nziza. Umugore ufite icyo kibazo cyo guhumura nabi aba agomba guhindura akenda k'imbere nibura inshuro 3 ku munsi, kandi kakaba gafite isuku ihagije. Ikintu cya kabiri abari n'abategarugori bakora bakirinda impumuro mbi ituruka mu bwambure. Ugomba koga mu myanya ndangagitsina kenshi ku munsi, cyane cyane igihe uvuye mu bwiherero kwihagarika, akibuka ko agomba koga. Impamvu ni uko ubu ari uburyo bwo kwirinda kurwara indwara zibasira imyanya myibarukiro y'umugore, infection vaginale, cyane ko hari n'ubwo iyo mpumuro mbi ibiterwa n'izo ndwara. Ikintu cya gatatu abari n'abategarugori bakora bakirinda impumuro mbi ituruka mu bwambure. Gukaraba mu gitsina mbere yo gukora imibonano mpuzabitsina na nyuma yo kuyikora, kuko haba harimo imyanda isohoka ituruka mu matembabuzi y'umugore, ari nayo ituma azana impumuro mbi iyo atakarabye neza. Ikintu cya kane abari n'abategarugori bakora bakirinda impumuro mbi ituruka mu bwambure. Kogosha umusatsi wo hasi insya, ukirinda kuba mwinshi ugapfukirana imyanya ndangagitsina, kuko nibwo hazamo icyuya kigatera impumuro mbi iguturukaho. Ikintu cya gatanu abari n'abategarugori bakora bakirinda impumuro mbi ituruka mu bwambure. Kwirinda koga mu gitsina ukoresheje amasabune asanzwe yo koga cyangwa yo kumesesha, kuko nabyo bitera uburwayi, infection, maze zikazana ya mpumuro mbi mu gitsina. Ugomba gukoresha amazi gusa, wakenera isabune ugakoresha izabugenewe zica udukoko dutera indwara zose, zirimo n'izitera uwo mwuka utari mwiza. Ikintu cya gatandatu abari n'abategarugori bakora bakirinda impumuro mbi ituruka mu bwambure. Iyo uwo mwuka utari mwiza ukabije ukagerageza kwiyitaho bikanga, ugomba kujya kwisuzumisha indwara zibasira imyanya myibarukiro twavuze, ugahera ko uyivuza. Ubu ni bwo buryo abari n'abategarugori bashobora kwiyitaho bakarwanya impumuro mbi ituruka mu gitsina, kandi bigakira burundu. Iyo ari uburwayi nabwo ni byiza kujya kwa muganga bakagufasha, kuko biba bigayitse kumva impumuro mbi ku mugore bitewe no kutigirira isuku ihagije. Ushobora kongera gukurikira iki kiganiro kugira ngo usobanukirwe neza kandi ugirirwe akamaro n'ibi tumaze kubaganirizaho. Dukora ibi biganiro tugamije guhugurana no gusangizanya ubumenyi ku ndwara zibasira ubuzima, imiti ikoreshwa mu buvuzi ndetse n'ibiribwa, tukamenya intungamubiri umubiri wacu ukeneye. Abatabizi bicwa no kutabimenya, bityo abatarabimenya bicwa nuko batarakora subscribe kuri iyi channel Mizero Media, ngo bamenye ko kwirinda biruta kwivuza. Niba utarabikora nyabuneka kandi subscribe, kuko ni ubuntu, kandi ukande kuri iyo nzogera byegeranye, bizajya bigufasha kubona ibiganiro bishya tubategurira. Wadusanga no ku mbuga nkoranyambaga yaba Facebook, Instagram ndetse na Twitter, ujya ahashakirwa ugashakisha Mizero Media, ubundi ukadukurikira. Ibitekerezo byanyu ni ingenzi cyane. Ubaye wifuza kugira icyo tubaza, udusobanuza cyangwa kutwunganira ku ngingo iyo ari yo yose, nyabuneka twandikire muri comments turagusubiza.
mu gihe wakunze ikiganiro twabagejejeho kanda like ubundi ukore share ubisangize n'abandi kugira ngo nabo basobanukirwe uburyo bwo kubungabunga amagara yabo. Iki cyari ikiganiro kwirinda biruta kwivuza. Amahoro y'Imana bane namwe, tubifurije kuzirikana ko amagara ari ubukungu.